hari gitwaza hakaba amasasu hakaba n'uwitwaga Meshaki. Iyo nguhaye ngo wigishe ugomba kumenya ko ari ubuntu nakugiriye. Mbere y'uko uvuga ko Imana yambuye ugomba kubanza gushima. Ndashimira Imana ko apotre yanyize yaka. Ugomba kumvuga ni njye wahagukize. Nutamvuga urandwanya. Hari uwo itorero ryemera ko ari umuvugizi. None RGB yarekeye uwo idini ryemera. Muzi ko hari abapasiteri bagiye kutubuza kuza mu nsengero. Ariko icyo nshaka kubaza. Ese mu nzu y'Imana ni he? Ese mu rusengero abantu bakwiye kujyayo gukora iki? Z'Imana se naho tugera tugaturi. Ubusa urabona batuje. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kaki. Ahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'Amajyepfo n'Iburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0784 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Reka tubahe ikaze nshuti bakunze ikiganiro cyacu ku karubanda, kandi twizere ko mumeze neza. Saba umere ute? Meze neza. Koko se? Cyane. Kora unameze neza. Eh, hari ko umuntu arara yagukaraza akantu. Eh, kabyuka umva umwuka w'Imana mpwemo akuzamukamo. Hari akaririmbo bajya baririmba. Nakundagamo Knowless na Makanyaga. Eh, ka kandi ngo nagera muri bare. Ndakubitwa kandi ngo nkabura untabara kandi sha twasangiye n'abagabo. None si byo byo gusa sinabibonye kuri Saint Valentin narahebye ku wa gatanu ndaheba birinze byera ku isabato ariko ntacyo hari ibyiringiro ahantu bari ko batenguhara hari ibyiringiro muri iminsi rero turi ku rusengero turi mu bavuga butumwa urabona ikibazo cy'ukuntu abaporoso n'abandi bahuriye hamwe bafashe icyemezo cyo kurengera urusoro ntibite ku ntanga kera cyari ikibazo gikomeye ariko hari ya nyine babawubaze. Amakuru y'ibanze rero avugwa nayahe? Amakuru y'ibanze. Abantu banatubwiye ngo ibintu by'imiziki basanze tubizi. Imyidagaduro. Ikibazo uyu munsi sinzi niba hari na kimwe tuzi pe. Habaye icyura. Ikazera. Ni igare nta kindi. Ejo bakurikire. Ku cyumweru ngira ngo amagare azatangira. Umunsi w'ejo. Ngayo nguko rero ngira ngo nibyo nuko twareshyaga. Ariko turakibutsa abantu ko ushobora kugana aho bakujya. Home finishing. Naho nta handi rero niho ushobora gusanga ibikoresho byiza byo gutunganya urugo rwawe, inzu yawe, amajaride n'ibindi bikorwa ubundi hakaba neza ukaba umusirimu. Washaka noneho kugira ngo bakugereho bagusobanure nize ukamwe 8 2 5. Iyi nomero rero barayireba iri mu ibara ritukura. 19. Reka rero twizere ko mukomeje kumererwa neza kandi turabibutsa ko ushobora gutumira inshuti yawe impano uyikuye mu gihugu cyo hanze y'u Rwanda. Nta handi rero wakoresha abantu bizewe. Kurusha Global Shippers Rwanda Limited. Nta barizewe kandi wishyura avance nk'uko bigaragara. Uhamagara izi nomero zigaragara kuri screen yacu inyuma ugahita bagutumira. Byakurikirana ry'ibintu wajya kuvuga uti bandisha umwanya barabigukorera wowe bakuzanira igicuruzwa. Wowe baguhamagara igicuruzwa kikugezeho kandi ku gihe. Aba rero nibo bantu bizewe bo gutuma. Sa. Babona pasiteri Gitwaza burango bari uwa batatu. Aba barya ibintu zose. Hari Gitwaza. Hakaba amasasu. Hakaba n'uwitwaga Meshaki Gumbuguza. Ngaho. Wakaba yarayoboraga itorero ryitwa Seripare. Abarizi bararizi. Naryumviseho cyane. Cyane ndi n'umukirisitu. Waryo? Nacyakayumwaza. Rega buriya sinkubeshye twasenze Imana iratwumva. Kandi dusenga Imana yumva. Ko mwigaraguhera. Wowe ntabwo kwigaraguye. Mu madini. Oya. Dusenga Imana yumva. Tari bayari. Uzi wo gukomeje arabizi ibyo bintu bigaraguye. Arabizi. Rega kunkomeza si ukumfunga.
kugukomeza no gukomeza mu idini ngushika oya nuko nkomeza nemera ko nuko nkomeza nemera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza kandi nkemera ko yapfuye akazuka kera ngo umuntu abimbiye kubw'ibyaha byacu amaraso yatweza umunsi kuwundi niyo mpamvu ubona uyu munsi abantu batwita intungane kandi hari ibyo tudakora neza harite intungane hari abantu bazi ko turi abantu bazima b'intungane babera ariko hari ibyo dukora bitanoze abantu bari ariko kubw'amaraso ya Kristo nta rubanza ruturiho haleluya yewe nejejwe nk'irurusoro icyavutse cyose kirejejwe icyavutse cyose kirejejwe ariko kubw'inkomoko y'icyaha Dura wanyabyaha. Samu ashobora kujya cyakarya ku rubuto. Eh. Ubise Valentejo wundi ngo umuntu yagize cyangwa si kumugore n'umwana mu rugo. Ngo asohokana n'inkumi. Ariko ndebye ikintu bira bintu bimeze uriya mugabo asanzwe akina filime. Ah. Ubise ka abantu bagiye kuza Uzi ikintu gihari? Nindi yari filime. Kubushishozi bwanje nta cyabaye. Abasore n'abakobwa bakina mu filime uko ibintu bya bigiye kuzatagaciro. Ntabwo bitagaciro. Barakomeza bagakina filime tukwagira ngo ni inkuru mpamo. Nyine n'ubuzima bwite bwa bugiye kuzamera nka. Nta buzima bwite burimo yari filime bakinaga. Kubera ko ntabwo umugore ashobora kuba yagusanze muri gare cyangwa muri restaurant ngo akutere umwana habari ya mabara ntibigutwara amasaha ageze kuri atatu ngo ubuje ku kinyamakuru kuvuga ibyabaye. Hari ibintu bibiri. Biriya bintu bibaye bitari umukino. Uyu mugabo yabatagira umutima nama. Sanigeze kubona ari ahantu yatanze ikiganiro ati we ntabwo ari kimwe plank yabivuze yatanze ibiganiro byinshi giye guhera ku munsi wa mbere nkibibona navuze ko ari filime ni nka babarozi baza bakavuga ngo inzuki zafasha umuntu ari inzuki niba ari ivubi abandi bakaza ngo baroze umugeni n'abandi biriya bintu byose ni filime ariko ni byiza ko tureba urubyiruko rw'umusanze hari byose na wa mugabo bavuze ngo afite abagore 40 ingahe bakaza ngo yashatse Musanze byose ni filime ahubwo ikintu gihari birasaba ko abakurikira ibiganiro byacu n'abandi bajya batandukanya filime ni inkuru mpamo ubwo rero genda bazani cyangwa ibivugo kuko dufite ibyiciro bitatu hari inkuru mpamo hari ibivugwa hari na filime hari n'ibikino ibyo byose kandi bifite umumaro kuri twe ikibazo nuko ibyakinwe byitukuri hanyuma inkuru y'ukuri ukajyanwa ni umukino cyangwa nayo ntuyibona ariko icyo cyo nakirebye nanjye ndavuga nari navuze ngo nta nkuru mfite y'imyidagaduro nizo mbakojeje sinari mbaza kubakoza inkuru y'uwa batatu abapasiteri kandi babaye gitwaza masasu amasasu bariya abantu ngo baraje baravuga bati ko tugomba gukora umurimo w'Imana muri iki gihugu turabigenza dute bagabana inzira shaho tuteke we nta ubatetse ahubwo bafasha abantu mwari mwaraburi wirengero barabagarura ubwo imitima y'abanyarwanda yari igowe nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ubwo abantu bamwe batinyaga kujya mu nsengero nka kiriziya n'izindi nkazo kubera genocide yakorewemo nazo bari abagabo bari aserutse rero uwo nari nzi guhera kera yari meshake kuko yagenda akoresha ibiterane ahantu hirya hatandukanye mu gihugu wowe urimo uravuga uw'icyangugu cyane uw'icyangugu wa mugabo ah pakuru wa undi wajya guhanura undi ni uwacu mash Hey, uwo mubacu. Yagora n'uwanyu. None uwo mubacu. Nagitwaza n'uwo mubacu. Kabibone. Eh uka nyimpa. Aba bavandimwe baraza bageza. Gitwaza aravuga ati nge ngiye mu gatenga. Meshake aza kimihururu. Urumva? Yego. Masasu ajya kimisagara. Kandi ukurikije uko Kigali yanganaga abantu bari muri Kigali ndani kimisagara kimihurura mu gatenga kimihurura na gatenga ba gikondo zari karitsiye zifite abantu benshi nyuma ya genocide zari zitunye bitandukanye na Kanombe hari imirima bitandukanye zabusanza n'ahandi hose hari 15 hakuri hari wabo wa Benjamin ndavuga aba bakavukire ako umuntu amenye iyo waje uva wowe njewe arundi ndu mwana nibyo mvuga kwifishe nibyo mvuga ubuhari abantu kandi urabona yitwa Sam mutungire ugize uti hari abantu bageze bata ariko iyo bageze bamwita mutunge aha siko kwifishe bamwita mutu nge ngaye nguko aha rero tugiye kuvuga ku rubanza aba bamwe mubaje batangirana na Gitwaza niko bavuga barega urwego rw'igihugu rw'imiyoborere
RGB kubera ko ari rwo rufite mu nshingano amadini kuyandika kuyandika no kuyagenzura no kubaha ubuzima gatozi no kugenzura imibereho mbese n'amahame imiryango ishingiye ku myemerere uru rwego ruraregwa mu rukiko nyuma yaho hari imyanzuro rusohoye ruvuga ko Gitwaza ari ugomba kugumana n'iriya dini hanyuma batangiranye bakavuga baturaturi insenyo ntizibaye nk'amakoperative ejo sina urabona nka cyari cyose babyinjizemo prime minister ntawo azajya yose arirukana ndese asigende n'ese nibiba nk'amakoperative urumba biri burangirire ahubwo ko numvise bavuga ngo bazanye ibintu byo gusoresha imbuga nkoranyambaga insengero zitayare kujya tubara yinjiye mu maturo bagashyiraho 18% ku ijana tukabona umuriro n'amazi oya afite rwose oya bira bintu no kuri internet bayakura bira bintu Rwanda Revenue no kuri internet nabo bari basengera guhera muri covid basengera kuri internet bakabona amafaranga barokore umva Rwanda Revenue you ready kugira ibintu byintuza amafaranga ubundi akomoka no ku bantu b'Imana yabo umugisha kuri leta muyakire muyazane urubanza rero ruri igasaba sa twagiye somo imiterere y'urwo rubanza urabona samu n'umusomyi wa bibilia cyangwa urubanje nka semura oya nge nkabwiriza aka bantu muzashakiye n'umuhe ya munene wasinkire bamoneza bagushakira umuhe usoma bijabuka aha mu rwego rwo gukemura ibibazo byari mu muryango ministère de la vie chrétienne cyangwa se ministry sinzi ukuntu bajya bayita biri hehe kwa kundi bajya bita kwa Gitwaza Life Christian Ministry ibyo bintu usoma biri imiterere y'urubanza ewe ku miterere y'urubanza hera hejuru aho barega urubanza numero urwo bisimbuke urukiko rwisumbuye rwa Gasabo ruri irusororo rubanishiriza imanza mboneza mubano rukijije mu ruhame urubanza RD 000 4 gakwe ibintu nk'ibyo karambitse TJ Gasabo none kuwa 23 z'ukwakenda 2022 mu buryo bukurikira urega hari urega Ministère de la Vie Chrétienne au Rwanda Life Christian Ministry nyine ihagarariwe na Rugigana Augustini ibarizwa mu mudugudu wa Gasaba kagari ka Kabeza umurenge wa Kanombe hanyuma uregwa eh Rwanda Governance Board RGB ihagarariwe na CLS Ministry Minijiste ikiburano gusaba urukiko kuvanaho icyemezo cy'ubutegetsi RFE cyangwa se kifite nimero 222 gutyo kirebana n'abahagarariye Life Christian Ministries ariyo Ministère de la Vie Chrétienne imbere y'amategeko imiterere y'urubanza rero uko urubanza ruteye cyambere mu rwego rwo gukemura ibibazo byari mu muryango Ministère de la Vie Chrétienne au Rwanda ku itariki 11 z'ukwa 11 2021 Rwanda Governance Board yafashe icyemezo by'ubutegetsi yakanditse wende ibyemezo birebana n'abahagarariye Life Christian Ministries imbere y'amategeko aho iki cyemezo cyemeje ko Pasteri Ntaganzwa John ariwe ukomeza kuba umuvugizi w'uwo muryango naho Pasteri Rugigana Auguste akaba umuvugizi wungirije ibi Rwanda Governance Board ikaba yarabikoze rero y'inama yo kwita icyune bizikora mu nyandiko cyangwa cyakangaye cyo kona kubuze kibanze imiterere y'urubanze yahuje abayobozi ikaba yarabikoze ishingiye ku myanzuro y'inama yo kwita icyune bizikora mu nyandiko 2019 yahuje abayobozi bakuru ba Rwanda Governance Board n'abahagarariye Ministère de la Vie Chrétienne au Rwanda ariyo Life Christian Ministries Rugigana Auguste watanze ikirego mu izina rya Ministère de la Vie Chrétienne avuga ko inteko rusange y'umuryango uwo muryango nyine yateranye 11 z'ukwa mbere 2022 ari we yatoreye kuba umuvugizi wayo bityo icyemezo cyafashwe na RGB ku itariki 11 z'ukwa 2021 cyavanwaho kuko cyafashwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko hari ibintu bide haruwo itorero ryemera ko ari umuvugizi hakaba n'uwo RGB ishyiraho n'itorero rirega RGB cyangwa n'abantu ku giti cyabo abantu ku giti cyabo nguva ngo birera aravuga ati ni nge wari umuvugizi none RGB yarekeye uw'idini ryemera
arahimwoka RGB ihagarariwe n'intumwa ya leta ariwe Kayitesi Petronile yatanze inzitizi yo kutakira iki kirego ivuga ko Rugigana Auguste yatanze ikirego nkuhagarariye Ministere d'Afrique Chrétienne kandi nta bubasha afite bwo guhagararira umuryango mu rwego rw'amategeko ubu ntahize arahimwe ikibazo kigomba gusuzumwa n'ukumenya niba ikirego cyaratanzwe n'ubifitiye ububasha isesengura ry'ikibazo kigize kubijyanye no kumenya niba ikirego cyatanzwe n'ubifitiye ububasha ibindi suka turebe ndimo ndashaka ahantu urubanza nomero urukiko rusanga hepfo nomero 9 urukiko rusanga mu rubanza ugaragaza ko atishimiye icyemezo cyafashwe na RGB ari Rugigana Auguste ubwe uyu rero ntiyari gutanga ikirego mu izina ry'umuryango asaba ko icyo cyemezo gikurwaho kuko nta bubasha afite bwo guhagararira mu buryo bwemewe n'amategeko uyu muryango hakurikijwe icyemezo cyafashwe na RGB hepfo somera icyemezo cy'urukiko icyemezo cy'urukiko rwemeje ko ikirego cyatanzwe na Ministere d'Afrique Chrétienne ihagarariwe na Rugigana Auguste gisaba kuvana icyemezo cya RGB kirebana n'abahagarariye Life Christian Ministries imbere y'amategeko kitakiriwe utegetse ko bitagushye utegetse ko amafaranga 20 ibyo yagucyo ibintu nk'ibyo aha rero giye cyo nshaka kuvuga sinshaka kuvuga imiburanishirize iki y'urubanza ariko turashaka kureba mu idini ubundi ni mu rusengero ubundi n'ahantu hakwiye kuba hari iki nicyo nshaka kumenya mbere yuko tugira dute hari ubwizerane mu rusengero hakwiye kuba hari iki yemwe mwabantu icyo twita inzu y'Imana hakwiye kuba hari iki mbere yuko tujya mu rusengero reka tubanze tubwire uko abantu babigenza ukoresha amafaranga yawe ukoresha amafaranga kuvuga ngo gaze shira vuba mu gihe w'isama ya mashyiga yo mu bwoko bwa Aliko ubundi barangura muri electronic biherereye mu mugi rwagati ahateganye na City Plaza iri duka rigurisha ya mashyiga ya gaze kuri detaye rikana yaranguza nicyo nababwiraga nicyo nababwiraga abashaka kurangura baherereye hirya no hino muhamagara kuri iyi nomero igaragara hano iragaragara neza 8:30, 35, 79 mukarangura cyangwa mugaha ariko icyo nshaka kubaza ese mu nzu y'Imana nihe ese mu rusengero abantu bakwiye kujyayo gukora iki inzu y'Imana se naho tugera tugaturiza ubusa urabona batuje tuvugisha ukuri uzi ko byaruka ukajya guhaha ukajya wiryamira kuri kirani uratuza neza ukaryama ukaruhuka kandi kugiciro cyiza aho uri hose aha waryama ugatuza kugira ngo none mu rusengero ni iki icya kabiri abavuga butumwa muri mu rusengero mu byukuri muri yo kubwa umugisha no gukorera abaturage intama z'Imana abayoboke twumvishe ejo bundi hari umushumba wari intama dukomeza kubita intama baracyaza ibyuma kumisha abashumba rwose umushumba yagize ati intama ni abana b'Imana kuko bo numva utabarye yeka nkwere abana b'Imana wowe ukaba uri umukozi w'Imana none ku mukozi zahaje abana banyiri urugo nyirugo ubu ntahari nyirugo yadahari ubwo naza se sha arakubita umuntu azavuna umuntu we nyiri urugo naramuka atashye azakura azaringaniza ibitaringaniza icyo ndimo nibaza abapasiteri muri abakozi bo mu ngo babi kuko dufite abeza dusigira abana bacu bameza urugo rw'Imana ni iriya nzu n'uri wa rusengero yego hanyuma pasiteri umugaragu yakaba yari babiyita abakozi b'Imana twebwe dusenga tukitwa abana b'Imana none abakozi ko bajahaje abana papa hazazira akazavuna umuntu mama nasese karasha bizaba nka muvandimwe ngwa umwana yaguye mu rusi afite igishirira ajugunyamo igishurumba kigwe amazi kiravuga ngo none uratakanye na umwana ataraza none aba bakozi b'Imana ko bajahaje abana b'Imana mama na papa nibaza sha baravuna umuntu sinzi niba insengero za none muzireba mu byukuri muzi ko hari abapasiteri bari mu nsengero batubereye sansenike urabona icyapa cyanditse ngo aha ni hanyurwa
abatwara imodoka kiba ari cyapa kizengurutse kirimo ibara ry'umutuku rigize riti giciye makarongo bivuze ngo ntihanyurwa ntabwo winjirira aho icyo cyapa kiri hari nahandi tugera ugasanga bacishijemo akameze gatya ntuhagarara ubukuru n'ibindi byapa caho ntagaraho bahagara ntabwo araho bahagara hari naho bageraho bakageraho bakandika no parking kuko icyo cyapa bumva wenda utazi n'icyo cyapa ataza amategeko y'icyo cyapa wenda bitanasoma yasoma none mwa muzi ko hari abapasteri bagiye kutubuza kuza mu nsengero mfite aka video kamwe nazanye abantu muracyakibuka ibyabo se nitubimenya neza ko njya nibuka Antoine Rutayisire yavuze kuri iyi video ngiye kubumvisha pastor you have to preach wigisha aha ni ngewe you have to preach by yourself no one else should supposed to preach you alone are supposed to preach iyo nguhaye ngo wigisha ugomba kumenya ko ari ubuntu nakugiriye when I give you to preach you have to know it's a grace among other grace that I have given you mbere yuko uvuga ngo imana yambu ugomba kubanza gushima ndashimira imana ko apotre yanyize yaka ugomba kumvuga ni nge wahagukize nutamvuga urandwanya you have to mention that I thank God who given this opportunity and then I thank apostle who trusted me to give no, this pulpit iyo ntagushirwa wahageze If I don't put you there to that pulpit, no one else. Kumvuga kandi ukansengera ni Yesu. You have to pray for me as your father and truly no one else you know. Ikintu n'ugomba kututangira nk'uko gitwaza yavuze nk'uko papa yavuze. And you have to start gitwaza n'igitwaza wawe ndise. I am your father spiritually. Kuramvuga izina. Yesu ntiyigaza avuga ngo Imana yavuga ngo data. Abiringanije na Yesu. Abandi mufite twatu video twantuza avuga ati mushyira ubukene bwanyu hano na perezida yakavuzeho batura abantu bakoresha izembaraga muri ku mugabo witwaga rugagi ntitwagiye ibitangaza bikaba Yesu ngo ntigeze avuga ngo Imana yaravuze ngo so ngo uravuga yitaza uramvuga vuga ngo so uru rubanza nubundi iyi company irimiregana nubundi n'usenyuro rwagitwaza abahanga ahanganye cyangwa baraburana cyangwa bari muri ibyo RGB nabandi ibintu nk'ibyo hari ibyo batumvikana nyine ndagira ngo mwumve impamvu mwumve impamvu ibyapa bimo kutubana sansenike niba gitifu umurenge araje munama uretse mwereke gitifu umurenge aje munama abasenga mugira kwizera we ahubwo abasenga tugira ibibazo muranashikamo ahubwo turabo kwihanganirwa byari byo navuyo urumva niyo impamvu najyaga nkeka ikibazo cyane naje kumenya kuri umupagani wa oya ntaga ari ubupagani ubuzuba buri muri ibingi ukaba nange utabirimo ukabundusha iki umva icyo nkurusha ubu gite katuvuga meya w'umugi meya w'umugi naremesha inama akavuga ngo wewe wirirwa umpamagara ngo umbwira ngo ari kuba wumva nta kandi kazi ngira ku buryo ngomba guhora numva ibibazo byawe wowe abwira umuturage bwe n'urugero abwira umuturage ndatekereza ko rubingi satakora Mukanya gatoya navaho ngo aho rubingisa maze kunkoro gurumva numva ubwonko bwashyushye buri ku kigero bisaba ko kizimya moto zitangiye Sako wikoza mwijabo ngo ubwonko wabanze babuturishe urumva gutyo nko mwijabo bagabanze bakujye bakora kuri imitsi yingira ntya numve butuze abantu ya ahubwo reka nje kwa gitwaza abwiriza nahagera akavuga ngo wowe unyita gitwaza wowe urinde uvuga iso uvuga so wakora iki ntago haye umwanya wagera ute hano nta kugejeje ubu satani yena wa musemuzi wa gatabazi uramwibuka aravuze ngo ka umuntu yacitse akaguru kubera impanuka umuswahire rero cyangwa uwavugaga igiswahire ari we wari waratanze akazi aravuga ati rwose muturasaba imbabazi twagize ibyago kubwo umukozi kandi tuzamuha ubwishingizi tumuha indishyi ko yaguye mu kazi usemura kuko yari gisahira ndakajya avuga ngo ndavuze ngo aravuze ngo umwisho w'uyu kwezi w'uku kwezi mwese tuzabakata abaturage bati wewe kuko urumva ntibumva akabaza nyiri gusemura ati none se ni undamuga ati ati aba ati wacu abaho ngabo rwose akamubwira ati babyumvishe rwose bishimiye ko uzafasha mugenzi wabo akagaruka rero gusemura ibyo bavuganye aravuze ngo arabatunze ntimumutunze mwakira ijambo ry'Imana pe ese mu rusengero dukwiye kuba tujyayo ese dukwiye kujya mu rusengero dufite ibibazo ese dukwiye kujya mu rusengero kujya mu rusengero ndadufite ibibazo kugira ngo hadufashe gutuza no kwiyakira sibyo
Hari ko nitwakwiye kuva yo dufite ibibazo. Hari indirimbo sinyibuka neza uko itangira. Ariko hari aho bavuga ngo umuhanzi yaririmbye aravuga ngo nubona uca mu mihana bakagukomera amaboko amashyi. Ntuzumve ko ari wowe uriho. Urumva? Uzibuke n'abandi wasize barira. Kuko ni neza ugiriwe n'Imana. Twebwe nk'abantu babatijwe tugakomeza ndavuga twa baporoso. Tukemera ko yapfuye akazuka tudahari ndavuga Yesu. Bakatubwira ngo yapfuye kuwa mbere azuka ku munsi wa gatatu. Icyo kiriho ntitwakigiye ariko tukabyemera. Bakatubwira ngo yabyawe n'umwari Maria ari isugi nta tutabizi ariko tukabyemera. Turavuga ngo ntabwo ari njyuriho hariho Kristo muri iki. Uyu ninde uriho. Kubera Kristo mwahindutse ibyaremwe bishya. Haleluya. None sa niba Kristo turiho kubwa Kristo uyu wabimubwira se uvuga gutyo uyu uriho na Pastor you have to shake your wigish aha ni ngewe you have to preach by yourself no one else should supposed to preach you alone supposed to preach iyo ngo wayengo wigish ugomba kumenya ko ari ubuntu nakugiriye kandi ubuntu nubwo kandi twagiriwe ubuntu na Kristo kugira ngo natwa batari bugere ibwami tuze kuko umwenda wari ukingirije ahera wagize ute watabutsemo natwe tugerayo ariko uyu niwe utugirira ubuntu tukigisha muri Zion yabagereyo rero muwe muretse umuntu weya nuvuga ngo biragaragara ko kubwiriza muri Zion birasaba ko tugitanga ibitambo by'iki by'umwana w'intama kandi Yesu yitanze ku bwa twese akubwe benita ntabwo nzanye ibi kuko nshaka ngo abantu bavuge kuri gitwaza cyangwa nundi ariko dufite nabandi pasteur Mutesi ahanganye na pasteur ntibuko uko yitwa atikise nabo bapfye abandi bapfa babose wowe kuva umwe ari umugabo ndari umugore ubwo bafite ibyo bapfa ntacyo undi urundi rugero Corode se Pasteur Corode wahanuye ibintu turi ku rukiko si ibyo ko yewe ntari bubona umwanya wo kumusha ntabwo yari umuhanuzi yari umushwagashwazi urumva uwo mushwagashwazi wawe agahanura ibitabo yarangiza hakaza uwitwa yangoya yago oya yongo naba gatebwaga kubita hasi bo barapfiki arapfa bakirisitu n'abakiriya n'amahiti n'amaviews aba bapasiteri bose rero kera twifuzaga kuza mu nzu y'Imana kuko niho twumva ngo imitima yacu turizo reka mbereke mureka dufata inzira tujye imbere y'Imana ni heheze ni mu mitima yacu kabaganza araririmba ngo imibiri yacu tugendeshe ikizo ni insengero tugendeshe amarangamutima yacu urumva mu nzu y'Imana turabona ngo ntacyo nzanye mu ntoki yuje imbere y'Imana kibasha kuncungura wahinguka kuri rwa rusengero rw'uyu ngu uvuga ngo umushyane ibibazo byanyu mushyiramo amafaranga ntacyo uvuga ngo nzanye umutima wanjye ukarega gatuza we ninde wumva wabwiye ku mutima w'umuntu none icyo nibaza urumva tuzanye iki kibwiriza ku isabato haleluya yemwe twibaze mwe mujya mu nsengero abapasiteri banyu bashobora gutuma ujya gusenga cyangwa barimo baratubana ibyapa bya sansenike ntabwo ujya wumva babishwaniramo se bagapfa amaturo bakarwana mu bupfura mu bupfura hari abantu bubahwa muri iyi si muzi imyaka yashize impamvu umuntu bavugaga padiri ukumva kugera imbere ya padiri bifite ukuntu icyo bivuze umva ni intumwa y'Imana koko nk'inyuma ye hari hagaze nk'Imana ukumva twababonye ba padiri mu makanzu tubabona ari abantu bafasha ari imfura 94 tubabona bica imitima bafungura bibiliya harimo inkota n'imbunda imitima yacu yaraguye irabura nubwo abantu uyu munsi bakigerageza ariko icyizera abantu bari bafitiye aba bantu mu Rwanda cyaraguye twarababonye muri jenoside bica kera twajyaga twumva Yesu ngo yaravuze ngo bari kure no hirya mwese muze munsange mu ruhuke none abantu bari mu rusengero twari dutegeze nk'abashumba bari mu rukiko baraburana uwari buvuge n'utari buvuge ngo ni ngiye ngomba kuvugira abangaba nanye mu kanya gatoyo yaravuze ati yewe ntaguhaye ijambo hano ntacyo wavuga umwenda wari ukingirije ahera arongera arawudoda ngo nk'uko Yesu atigeze avuga Imana avuga data nanjye ugomba kujyivuga ngiyewe data uzuvuga gitwaza reka nze mbabwire abazi gusoma iki cyanditswe muze kugisoma Matayo 23 ku murongo wa 9 kugera ku wa 12 ibi ngibi bavuga niho byanditse Matayo 5 uzumirwa oya
sa wiza ni bintu by'urwenya abazi iki gice muza kugisoma mugishyira muri comment murahita mwumva icyo ikirimo kuba mu nsengero kera ubundi mu bupfura niyo mpamvu umugabo n'umugore iyo batumvikanaga hazaga nyirasenge n'umuturanyi n'inshuti bakaganira ikibazo cyo mu nzu kigashira aho ubupfura bwaburiye tuburanira ikibazo cy'umugabo n'umugore mu nteko z'abaturage mu mudugudu kaberana byo nta ntuzirimo aho kera habaga ubupfura umuntu yajyaga kwa padiri akihana gusambanya umugore w'umuturanyi padiri akamubwira ati Imana ikubabarire kandi ugende ntuzongera ukundi ukundi kugenzura kuko niko Yesu yavugaga iyo yababarira ku muntu None ubu ngubu padiri umubwira utyo cyangwa undi nkawe aba bose dufite ariko usama kamwe ati ndihana gusambanya umugore w'umuturanyi bigenda bite wowe ngo kwemerera ubundi buryo sibyo Bibiliya ikavuga ngo barushye n'abaremerewe nimunsange mbaruhure tukaza mu nzu y'Imana tukarira umupfakazi waje akajya arira avuga ati Imana niwe mugabo w'abapfakazi pasiteri akamugira umugore wa kabiri ati nta mwana ufite ngo nkwereke akamugira iki umugore wa kabiri akarusenge abaje mu rusengero bakenye bavuga bati mu nzu y'Imana niho tuzabonera ifunguro niho haba abantu bafite umutima mwiza niho dukora ibibina tukamburana niho abantu mugene mugurisha ubutunzi bwanyu muzane muzane mbere none mwabantu mwe no jahubwa ikirego bagiye kuregura urwego rw'imiyoborere nsanga atari cyo bakarureza habaye hari abanyamategeko baharanira inyungu z'abaturage hakaba hari imiryango itari ya leta iharanira inyungu z'abaturage gusa ntibatinyuka kurega Matayo kuko uru rwego nirwo rubahatse ndavuga ngirumpatse ariko dufite imiryango itari ya leta ariko yokurega RGB kayibaza iti iyo mwicaye iwanyu mukabona kuri televiziyo nkiyi haratambuka umugore urimo gusambya amaguru urufuzi rumucango baramusengera ari umutwe batetse ari ibintu nibishaka bibari ukuri cyangwa bawutetse gutesha agaciro umuntu muri mandate z'insengero zifite nta mategeko abibuza ibintu by'ubupfura no kubaha abantu gusanga ntabwo uru rwego ndagira ngo nkwibutse ko uyu muryango wakawe ururega ibi ukana uru rwego rufite ububasha bwo guhamagara iryo torero rufite ububasha bwo guhamagara ikinyamakuru cyabitambukije kuko twese tubarizwayo ashobora kuba rufite abakozi bakeya nta babona umwanya wo gero narabibonye noneho niba batarabibona bazambwire mbahe link tubonaho ibyo bintu cyangwa bumva atari n'ikibazo gihangayikishije murafata umwana w'umukobwa mukamuzana ngo yatewe n'amagini mineri itegeko rivuga ko umwana ari uwo kurindwa kandi na buri wese mije profe nabo bakaba bicaye hariya profesa wanjye arimo arasoma ibyo bitabo icyo mbakunda aba profesa bo babarize sinabwo ari ndangare nkatwe arimo arabarango shisha kibondo zabonetse ngo ababyeyi bongere babyare bazabarira ariko tu ayo bigira icyo nimo mbavuga sibyo icyo kintu kikaba barangiza ntibabarega ibyo byaha babarega ayo makosa babarega kurangara inshingano bafite mufasha umwana w'umukobwa w'imyaka 15 yazanywe na nyina kubera imyemerere sibyo amukubise hariya umwana aturupfuza aragira atya sinanze ko babakiza abadayimoni ariko ko ijambo ry'Imana rivuga ko kuboko kw'iburyo ni gutanga kw'ibumoso ntikubimenye wowe niwe umukiza amadayimoni wagize umunsi wo gusengera abafite ibibazo ukabasengera wiherereye ahantu wiherereye mukamusengera ko mufite ububasha ubasha babonera mu ruhame rw'abantu cyangwa babuhabwa n'Imana uzi icyo bikora ni nk'ibi ngibi ntaho bataniye na Petero Shop do Petero Shop aratuyobora hacururiza ibikombe eh nabo bakakuyobora Petero Shop atubwira ibyo acuruza bifite ubuziranenge tukajyayo kubigura nawe abapasteri ntabwo barimo iyo Petero Shop akugurisha ntabwo ari uko gukunda ariko bashaka kuba mu isi sirimutse kabisa Pasteri no barakunda. Kwa baba washobora kuba tahaze. Ntabwo ahaze, ntateganya no kuza kunywera igikombe. Ariko ati ndashaka ukoresha ibisirimutse. Ariko umugira ibikoresho bisirimutse. Si nk'ibyo byose, ntaho bataniye n'uyu. Dobo nabo baba bamamaza. Dore naha witinya kuko biragurishwa amafaranga. Uragenda ugura ikibanza uture neza ibizakurikira ntabwo. Bari aba pasteri bazana abantu basambagurika kuri televiziyo tukabareba. Biriya bintu abantu bazi gusoma Bibiliya. Mutubwire niba hari aho bataniye na wa wundi wo kubita ku gatuza ati nyagasana uturore kandi ngo agasenga aranguruye avuga ngo nyagasana uturebe twebwe dutandukanye tumeze nk'abariya habariya nawe rero aza avuga ati ni njyewe ukiza abafite uburwayi bari abantu muzasa nubwo bagisenga mu izina rya Yesu ariko nuza gusanga uraza gusanga bavuga bati ntimukatuvuge mu izina mujye mutwita papa
muzi impamvu abapasiteri bitwa ba mami na ba dadi niki ni Matayo ni Matayo ukwihimbaza akavuga ati ntabwo kuye kunyitiza simbanze niba bubahe rwose kuko numubyeyi muye nawe namwita mama cyangwa papa ibyo nta nicyo bintwaye ariko uru rwego bagiye kurega ngo ibyemezo rwafashe mwarureze ariko ubundi uburenga nta ntuzo grid yareza RGB grid mu rwego rushinga uburenganzira bwa muntu n'amategeko umuryango utari wa leta bakarega RGB kurebera ko insengero zitesha agaciro ikiremwa muntu mu rugo serurase yarebye neza niba amategeko ari kubahiriza uko y'uburenganzira bwa muntu ariko bose nabo iki kigo ndimo mvuga RGB ningira umpatse siho bose se baka ibyangombwa bakanaka n'intuza none ubwo urajya bigenda none se ubona nge ntagira inkungu kagira ngo sinzira uyu mukenya w'umunwa iganire kuri Star Electronic baguha amashyiga meza arondereza gas uteke ubundi tube muri iyi si wirire neza mwere mu bikono bya petrol shop ubundi iyo stress nizo winkoze mwijabo bihwane ubwo uti mwikarage nuvayo uzuryama uryame neza niwumva rero ushaka kucatinga uvuga uti kamanze mbaze si covid yahabariza hapa tariko reka ndeye abataye umutwe uko bikaraga ugure phone nziza ya Samsung 250 ubundi wirebere ariko dutuye muri iyi si teyiri bino bintu abantu barabirebye bifata nk'ibisanzwe ese mwabantu biriya bintu ubundi ni ibinyarwanda oya ni byadukira byadutse bite iyo bije rera amaboko y'amategeko abyakira ate imiryango yacu mu cyakigana twakoze rero twibazaga abaturage ko twagowe turubahiriza iby'abanyamadini turubaha amategeko kijyanye no gukuramo inda amadini ya urabona ngo impyisi barayibwiye bate kwa runaka inka yapfuye urumva haba hari amayezi ariko batari n'umukobwa wawe hirya aha yabyaye n'impyisi iravuga iti ibyo ntacyo hose ndajyayo iraza igeze aho inzira zitani irakomeza iragenda amaguru uko agenda atyo umuhanda uba munini kuko biratangara iheraho none ubu turajya muri turayoboka inzira y'amategeko turayoboka idini kandi simbabeshya urabona kugira ngo umenye ko mu rusengero ari hatari wa musore wacu ujya ukina komedi waririmbye akaririmbo yagiye kwa Antoine avuga ngo buri muntu wese abaririmba ngo sintaho uko naje Rusines oya ntabwo ari uwo yitwa nde umwana Joshua Joshua yari ngo hari indirimbo turirimba ngo nyagasana turebe ntidutaho uko twaje hari waje na VWT uwo waragira ngo atahe n'amaguru se Range Rover airplane ani nta kibuga cy'indege gihari ngo iparike waje na Range Rover saje afite imodoka ihenze ya mbere mu gihugu kanavuga ngo ntataho uko yaje icyo bivuga ni iki umuntu yatunga byose ariko hari ukuntu twizeye ngo umuntu yari mu nzu y'Imana hari ukuntu umutima w'uruhuka ariko mwabantu bapasiteri bamwe mu nsengero muruhije imitima y'abakristo banyu nibo bazamanura ukwizera kwa Kristo bawe mumaze kutugira abapagana abantu baravuga ngo sikovi uri mu rusengero ntawe ataniye na Samu utajya usoma n'icyapa cyanditseho Eglise Pentecote abashumba bantuza ba DPR bari mu nkiko baraburana kwiba amafaranga ubwo se umuntu uyoboye itorero ryose ku gihugu niba aburana kwiba ubwo muragira ngo njyewe umudiyakoni nzaburana iki barashyize none babona umuvugizi uhamye ubuze igihe icyo bazandega urumva niba umushumba w'itorero ryacu twese ADPR yiba akushinja kugumura abakirisitu kibaranshinja kugumura abakirisitu iki cyaha bamvunira intambwe nta bakujyana ku mana uziritse banangena ariko akajya abwira imana batuyice kavuga iti nta rubanza ariho ariko kuko urusaku rwanya ari rwinshi nabambwe barekure baraba nibaturekura abavugize mu ADPR ababibye n'abandi bose n'aba bagitwaza abarwana n'abandi bafunge Scovia kandi kugira ngo ndagira ngo mwumve iki bihe bisobanura ubuhanuzi gitwaza arahanura ko abana be bazayobora Amerika yarabihanuye ko umuhungu we ngo hariho uwo abona azaba perezida wa Amerika ariko ntabwo yigeze ahanura ko umuhungu we azaba perezida wa Congo ufite ibibazo n'intambara ngo abirangize ntabwo ashaka ko abana be bajya mu bibazo ndagira mwumve ubuhanuzi dufite none se ubwo wakihanuraho ibintu by'imiriro ntabwo ari imiriro ariko guhanura ko umuhungu wazaba perezida wa Congo agashyira abanyekongo ku murongo agatuma politiki bayishimye avuga yaho se hari ubwo ariyo ubundi ariko abana be baba muri Amerika niho biga nyine ni abanyamerika ntibafite ubwenegihugu se ajya ngo se bazave muri Amerika baze kuyobora pasiteri aza akatubwira ati naje mu rusengero ntafite n'igipfusha nk'umwe waturutse i Nyamasheke ariko ubundi muri Range Rover
Ibyo ni byiza ko ari muri Range Rover. Ni byiza ko twatuye amafaranga akayigura. Kuko umukozi w'Imana ntakwiye kuba ari umukene. Ariko umukozi gukira abana tugakena papa ari w'umuhemba. Iyo logique irumvikana ra. Abana b'umutware turabakene uwaje ari umugaragu niwe mukire. Fushuwo mbere mu mwenda ni Rwanda Revenue. Wowe sintuza. Oya ntacyo. Oya winjije. Nigeze ku Ari barafatanya nigeze kujya mu itoro rimwe hari mu gatenga oya mu gakinjiro hari mu gakinjiro hari mu gitega itoro rikomoka hano ntazi ukuntu bavuga ibirimi baravuga ngo pasteur ngakeneye imodoka yo kugendamo kandi ngo hari amafaranga yarahari ngo tushaka kuyongera araza pasteur agenda mu modoka kandi we waje gusenga ngo ubone ifunguro ritunga none ndi kubigira oya ibirenge bireke ntabwo ikibazo cy'ibirenge ntukibuka ahubwo waje uje gusenga isengesho ngo Dawudu ifunguro ritunga none kandi utubabarire ibyaha byacu baritanga nuko wabigenje ngo dukanga kugwira ngo ku cyumweru nkuko niyo ngoma muwongere muzana ndi pasteur agende mu modoka aravuga ndi habira akazi ngiye buri umuntu uko kwizera ko bonta zagushikamamo eh ngo kuri ya kwizera rero urumva bura ngo tugira gukye kuko wanditse be yaravuze ngo yabatwaye dufite ukungana na kabuto ubuse twizere ubuse twizere cyangwa mu kinyarwanda kamvugururu ngo twategeye ku musozo ukimuka ubuse kene sizere kare gukubita no munsi reyo ngo kwizera rago cyangwa re iri uve mu menyo ya kene ngo we nuko utamenye cyabaye uzakinyejo ahubwo tuze kubaza bimikino reka tuze tubaze korode byarangiye bite sa nawe tuba turi hanze yaho imikino ibera urumva rero tuzanye iki kiganiro turashaka comment zanyu mwabantu kandi turasaba ko abakozi b'Imana mububaha muri comment niba hari uzi wakoze ibidakorwa uvuga uti uwitwa runaka w'ibyo yakoze nibi ese dukwiye gukora iki dukwiye ariko na bibiliya bivuga ubundi abakristo nuko basomerwa nuko musomerwa bibiliya mwagiye mufata umwanya kugenya icanka nka yisomera kuyisoma nta nicyo bitwaye mitana hagarika gahunda nyishwe mwamwe izi nsengera kuko amategeko yazifashe nk'abantu bigenga kandi bafite ubwisanzure byo gukina n'imyumvire y'abantu gukina n'amaranga mutima yacu kandi ashingiye ku myemerere ariko hariyo harabera y'amahano niyo mpamvu harabo tubona mu nkiko none se ko wakubwira ko nta wakujyanye kuba umuntu atakujyanye none se ko warangiza nk'amafaranga y'atuma turacu barayaryana tuzarengera karayawe ubwese koro umuntu nta ariko n'umuntu avuga ngo nudatura ngo ntago tuzagusezeranya ntituzakubatiza ntituzana kwandika mu gitabo cy'abacyo bifite ikiguzi n'ese ni ikiguzi ko w'imbere y'Imana hari ibyo ngomba kwishyura kuko iriye nzu barayikoropa n'ibindi byo ntacyo ariko icyo ndi mumbaza se batabibashije ubwo imbere y'Imana barahejwe bajye basengera iwabo wundi mwa mujye gukora iki none se ubundi itandukano niye nsengeye mu rugo nsengeye ni ntarimo gusa nanone iki kiganiro nkirimo ngenyine ibyo uvuga ntabwo naba mfite ubimvugira iyo turi mu rusengero ndaririmbuye akanyikiriza pasi yavuga haleluya nkavuga amen kubera ko mu rugo mutatera no muri umwe babiri bamwe umwuka w'imana kandi umwuka w'imana nguza aho muteraniye muri umwe cyangwa babiri iyo tubaye igihumbi urumva urushaho habaho guterana kwera gifite manda yo gukina n'amaranga mutima guterana kwera kurakwiye mukihisha inyuma yo guterana kwera kurakwiye urakwiye njuti bavandi urabona guterana kwera se kuvamo makofe ntibarwana se kuri ntunza kuri ritari se kuba kukejeje pasteri niyikoza mu rusengero bakabona umugore ajahetse umwana titangarasiyo ibyo bintu byose muri iki kigo nta kibagenzura kimiyoborere nta hantu hari ntunza ngo pasteri agomba kuba ari uyu kandi imyitwarire igomba kuba ari iyi duheruka bavuga ko agomba kuba byaraminuje ntabwo tuvuga ku mashuri ku myitwarire ku migenzereze aya ibyo ngibyo byo wabikemanga ni nka cya cyemezo bajya basaba mu mirenge ngo twereke icyangombwa cy'uko witwara neza ariko cyandikirwa n'ubuyobozi ntabwo ni mugora wababuranaga ko ukiye ko mu bantu baraye bapfumuye inzu y'umuntu ngo bakiguhe reka dutahe ejo tuzahurire mu baporoso ndasuhuza cyane mazazi union naho ziherereye na gavana wacu rwa amajyaruguru urya fadazi yaraje ina yibirimo turayisuhuje cyane ari buriya maze buriya gavana w'amajyaruguru ni mazazi union ukomeye cyane gavana w'amajyaruguru nyarugero dasire cyane rega ubu n'uje ubona umuntu ari seru umenya ko ari umuporoso kandi surize nyahayo imana silveria nawe ni mazazi union ubu nuwe nahani kinazi akuri iki
Mother's Union ayihagara. Abapolisi tuba turi seri nabandi ba Kristo nabandi. Bashumba ntimudutwareho umwikomo. Kandi Imana itugirira impuhwe kubyo twaba tuvuze bishobora kuba bidakwiye kuvugwa. Ariko dufite impungenge z'abaturage z'abanyarwanda zacu twese izi nsengero tuzamo tuzi ngo haboneke ibi ni nko tegeza kubuzi ko mu isoko uhahiramo wahagera ugasanga ahubwo ni ikibuga cy'imirwano mureke buri bintu bigira icyo bikora niba abayobozi b'amakoperative barimo kurwanira umusaruro ba paseri mukarwanira amaturo ngiye murajya ngo nzabatandukanye mukarwanira imyanya umwanya umuntu arwanira kujya ku mwanya wo hejuru nta nyungu zirimo ari imvune nuko hari ibyo bunguka ntabwo byashoboka none se buriya ntimwitwa nka za ya miryango ni imiryango itari ya leta ngo idaharanira inyungu kandi umuntu bamuhemba miliyoni 5 sha wajya kura muri sati ya leta umuntu bahembye miliyoni 5 ugasanga barabaza ariko nawe ntabwo akwiye gukora ngo yikenesha umuryango we sinanze ni bakamizo baragiye bakamiza izo baragiye ariko bikamizo batashoye ngo zihage ngo bagaruke kuzikama ni hahandi inyana irwara bakavuga ngo inyana ko yahorose ngo yazize urutoki ba pasteur mufite urutoki rubi rushonjesheje inyana rurakamaruka yinuno namarindiro inyana yaza konka inyana igatungwa n'amazi nyine kama ati ntakirimo ngayo nguko ndabashimira mukomeze kugira weekend nziza ndiskovia mutesi na mugenzi wanjye Samuel Mutungire n'abafatanye bikorwa bacu cyane cyane Samsung 250 muyigane iri mu mugi kandi umuntu wese uzi Nyarugenge ayihingukiraho mu nzira uti izindi Kigali City Tower iyo nzu ya mbere ndende hahandi hahoze gare kera abantu bajya kwiga kera umuntu yajyaga kutukibereye mu bisheke uyu muntu yazaga kwiga Kiste agatega moto akavuga ati ngiye kuri Kiste ava hariya hubatse City Tower umuntu arakamubwira ati ni icyayo ubwo ntavuye iwanye pfiriya ntuza akamwicazaho akamanuka natya akamucisha kwa gasasira akazamuka agaca munsi ya morugo ya CHK agakata imbere ya Kankigali agakata amarya akamanuka mu Kiyovu inyuma ya Beneri akamuzamukana akamwinjiza ariko umuntu kuko atahazi yakwibuka amakorosi bakoze akavuga ati cyatanu ni make bwacya yabari ku ishuri mugenzi akamubwira ati tunyure hano tujye kugura agasokozo muri gare baba batuzunguza ari make dore umuhanda singahara muri gare bakamubwira ati eh tishara hano ni kuri ati turagerayo bakabona singu imbere ya sonarwo bakaba bageze ati ko tugeze atuzi ko nishyuye cyatanu ati iyo uri umurezi winjira i Kigali nyina abanyakigali bari danje gihoni ngayo nguko mugira ibihe byiza rero aho ngaho twaguraga udusokozo aho ngaho twasanze abadanje Samsung 250 naho Samsung 250 kolera mugira ibihe byiza